Red Blue JD. Je vous remercie de votre attention. Je vous remercie de votre attention. N'umwami wayoboye hagati y'umwaka w'ijumbi 1786 kugeza mu mwaka w'ijumbi 1833 nago igihe yatangiye kizwe neza. Uyu munsi turaza kureba noneho umwami wamusimbuye n'umwami Mutara wa kabiri Rwogera we yayoboye hagati y'ijumbi 1833 n'ijumbi 1853. Ariko mbere yuko tugera kuri umwami Mutara Rwogera ubwo turabanza dusubire gato y'inyuma tunarebe n'amateka y'umwami Yuhi Gahindiro kuko nago twayarangije neza ubushize tunarebe na bimwe mu bitero uyu Yuhi Gahindiro hashobora kuba yarakoze n'ibindi bikorwa bitandukanye ubwo atangira rero tubwira bimwe mu bintu bidasanzwe uko Yuhi Gahindiro yakoze. Murakoze ubundi yahaye tuvuga abami ibitekerezo nk'uko tuba tubivuga tuba tuvuga amateka y'u Rwanda ku ngoma z'abami ibitekerezo ntabwo tuba tuvuga abami ibitekerezo gusa tuba tuvuga n'ibikorwa bijyanye n'amateka y'u Rwanda. Uyu mwami rero Yuhi Gahindiro nawe hari ibikorwa yakoreye igihugu ndetse bijyanye no kucyagura naho bitari mu nshingano ze kuko izina rye abami bitwa Yuhi Murazi ko ari abami b'igicaniro abami b'ubwororoke bw'abanyaturage bakaba badashinzwe cyane cyane mushinga zabo kaguriryo ariko iyo batewe bari birwanaho kandi birashoboka ko banagura igihugu. Iyo n'umwami basimbuye yasize ibintu bikungitse bijyanye no kwagura igihugu barabikoraga. Iyo baterwaga kandi nanone bakarwana bashobora kwagura igihugu bitewe n'uwo nguwo wabateye akaba yatsinda. Niho tuza kubona ibikorwa by'umwami Yuhi Gahindiro yakoze yarwanye n'abami bamukikije cyane cyane ibihugu by'u Burundi hari intambara zabereye cyane cyane aho mujya mwita bitwa mu Kirundo bakayita intambara yo ku muharuro. Yuhi Gahindiro rero yongeye kurwana nawe n'abarundi mu Buyenzi nanone arabatsinda kuva ko yarwanye ahantu habiri hatandukanye ariko arwana n'igihugu kimwe. Duhereye rero kuri kiriya kijyanye n'intambara zabereye mu Buyenzi iki gihe mu Burundi hariho umwami ukomeye cyane witwaga Ntare Rugamba w'irwanyi urwanaga cyane yari afite n'ingabo zikomeye zitwaga inzobe ariko izo ngabo zaturukaga none kuri ambere witwaga Ntare wa gatatu Kivimira nawe nyine wari indwanyi cyane wateye u Rwanda kuri iyo himaze impaka twarabibonye. Uyu Yuhi Gahindiro rero yahanganye na Ntare wa kane Rugamba wo mu Burundi wari umwami w'indwanyi cyane. Ubwo uburyo bwakoreshejwe tuzi bwakoreshejwe na Cyilima wa kabiri Rujugira kuko u Rwanda rutera ruterwe kuvuga ko nawe yabikoreye yabukoresheje agashyira ingero agakora ingerero ku mupaka mu Rwanda cyane cyane hagati y'u Burundi n'u Rwanda kuko aribo bari bageze muri icyo gihe cyo kurwana cyane abami icyo gihe bari rwanyi mu karere banakomeye bari barabangamiye cyane u Bugesera ndetse barabumazeho barabutwaye igice cy'amajyepfo cyose u Bugesera busigaranye igice cy'amajyaruguru gusa. Niho icyo gihe abami b'u Rwanda bakoresheje imbaraga zose kugira ngo barinde imipaka yabo yo mu majyepfo. Yuhi Gahindiro nawe ashyira umutwe w'ingabo witwaga Abashakamba ku rugerero i Nyaruteja hamwe habaye mu imimaro hagati y'abami babiri igihe cya Mutara wa mbere Semugeshi byabereye Nyaruteja. Ntare wa kane nawe Rugamba rero yari afite umutwe ukomeye witwaga Inzobe intambara zibura udaca hagati y'imitwe yombi kuvuga Abashakamba n'inzobe z'Abarundi. Mu gice cyo mu Buyenzi ho tuzi ko byarakomeye cyane kuko hari inyaruguru zari ziyobowe na mbere ziyoborwa n'uwitwaga Senyamudigi icyo gihe zasubijwe inyuma cyane n'iz'Abarundi kugera icoko. Iyo nkuru yageze ibwami birabarakaza cyane noneho bohereza undi witwaga Nyarwanyamutezi. Nyarwanyamutezi tumuzi yuko yari niwe wakomokaga kuri wa mwiru wa mugore kuko tuzi yuko habaye
abana umwana witanze witwaga rubazagabo akitangira hamwe na Kiyanja mu gihe bagombaga kwica bigahindiro mu gihe yaterwaga na mwene se witwaga Katarabuhura agatsindwa igihe hapfuye abantu babiri uruhinja n'umugore wa Kiyanja ariko abo bakomotseho bagiye bwami barakomera cyane ndetse bahabwa n'ubushobozi bwo kubabira uwo rero Nyarwanya Mutezi niwe agiye gusimbura Senyamudigi none intambara zakomerera Abarundi kuko Nyarwanya Mutezi yageze ari intwari cyane ashyiraho uburyo bukomeye bwo kurwanya Abarundi iyo ntambara yaberaga mu Buyenzi icyo gihe Nyaruguru hakurya Kanyaru hari mu Buyenzi cyari igihugu cy'Abarundi icyo gihe nibwo rero yashyizeho uburyo bukomeye bwo kubarwanya uwo Nyamutezi arabirukana arabamenesha kugeza igihe aza kwinjira mu Buyenzi ndetse arahamenesha igihugu kiba igihugu cy'u Rwanda Burundi Burundu niho gihe Buyenzi bwometswe Burundu ku Rwanda ku ngoma ya Yuhi Gahindi ariko ntabwo aya mahirwe yayabonye mu Kirundo kuko yateye mu Kirundo aho bitaga intambara yo ku muharuro ni nayo mpamvu bahise izina ryitwa Kirundo kuko haguye abantu benshi cyane bahita Kirundo cy'Abanyarwanda Abanyarwanda barahashiriye binjiyeyo baraharwanira n'Abarundi cyari igihugu cy'Abagesera cyari igihugu cy'Abahondogo ariko bari baratsinzwe igihugu cyarafashwe na Ntare Rugamba n'abami b'u Burundi aza rero kugerageza kubarwanya ariko ntabwo yabishoboye kuko ingabo yahereje zahashiriye ari abashakamba ari uruyange tuzi ko rwarariyoboye n'uwitwaga Rugaju rwa Mutimbo wari umutoni cyane ku mwami Bigahindiro nta kintu yakoraga atamubajije yari afite igihugu cyose urebye uwo nguwo Rugaju rwa Mutimbo yari yarakomotse mu Ndorwa kuko Mutimbo yari yaraje bari baraje ku gihe cya Kagubwa kuko Kagubwa yari nta nubwo ari sekuru wa Rugaju ari sekuruza kuko yari Rugaju rwa Mutimbo wa Senkunda wa Kagubwa Kagubwa rero kaba yari umutware ukomeye mu Ndorwa noneho kubera isubiranamo ry'abantu barwaniraga ubutegetsi baho aza guhungira mu Rwanda ku ngoma Kigeli wa Kabiri Nyamuhesha ku ngoma ya Kabiri Nyamuhesha arahageze kubera ko yari afite ingabo zitwaga Abaseta izo ngabo zari zikomeye cyane zifatanya n'ingabo za Kigeli wa Kabiri Nyamuhesha kwagura igihugu bahaguma batyo bagumana n'ingabo zabo biza kugira rero kuri Rugaju rwa Mutimbo uwo Rugaju yabayeho ku ngoma ya Bigahindiro akaba yari afite izo ngabo ndetse aza kugira n'uruyange arakomera cyane ndetse n'abashakamba bigeze babaye abe ariko nyuma baza kwegurirwa Nkusi ya Gahindiro kuko ari we yabihitiyemo ariko Nkusi kubera ko ari n'umwana w'umwami byari byoroshye yuko yegukana izo ngabo hariya rero mu Kirundo ingabo bahawereje ari uruyange ari abakemba ari izo zose zaragiye zirahashira bakajya bagaruka ari bake cyane nta na rimwe bigeze bashobora gutsimbura izo ngabo z'Abarundi ngo babirukane mu Kirundo Ikirundo kiguma ari cyabo kuko ari Ubugesera bw'epfo buguma Burundu ari igihugu cy'Abarundi n'ubu ngubu abakemba bo bari barageze kwarokokera ariko basubiyeho nanone barahashirira noneho ubwo ngubwo babatsindwe Burundu ariko umutware wabo umugaba wabo witwaga Kabaka kavotwa ngo tuzi ko ari mwene Sharangabo ya Kirima wa Kabiri Rujugira urumva Kabaka kakavotwa yari umwana w'umwami yari umwuzukuruza w'umwami ariko kaba ari umuntu ukomeye cyane icyo gihe nawe yarahaguye urumva rero ko icyo gihe amahirwe bagiriye mu Buyenzi siyo bagiriye mu Kirundo
kubera ko bari binjiye mu gihugu cy'abarundi ariko barahaguye barahashira ubwo rero intambara irangira icyo gihe irangira kirundo cyegukiye burundu abarundi ariko ubuyenzi nabwo ubwegukiye burundu urwanda hari intambara nyinshi zabereye mu ndorwa kuri ngoma y'igahindiro ariko twibukiye ko kigereye wa gatatu ndabarasa yari yarigeze gutsinda burundu abanyendorwa ariko hatangiye abatware bo mu ndorwa barongiye barisuganya bongera bafata icyo gihugu ariko atari kitabwewe neza nkaho kivitwa umwami ariko umwe muri bo muri abo batware bitwaga murari yaje rwose kubategeka ndetse aza kurengwa yigira ni igihangange kugira naho bigira ibwami i Rwanda noneho bituma abatware b'i Rwanda nabo barakara kuko uwo mutware wo mu ndorwa yarigeze igihangange ndetse akajya anyuzamo agatara no mu Rwanda akanyaga inka abatware bari bakomeye bari babiri icyo gihe yari Rugaju na Marara mwene Munana wa Munana banana bakomokaho bakomoka kuri Marara urebye kuko Munana Marara nako Marara mwene Munana akaba ariho ku gihe kimwe na Rugaju ku ngoma ya Gahindiro baza rero gutega yuko bagomba kujya kwica uwo murari uwo muhima wo mu ndorwa bari barigeze ikigombeke ariko bemeza ko bagomba kumutangurana uzamwica bwa mbere Rugaju ko yarakomeye afite ingabo z'uru yange ariko na Marara yarakomeye nawe urumva ko yari mwene Munana nawe yarakomeye nawe yari afite ingabo ze ndetse bemera ko bagomba guterayo batandukanye kuko we uwo nguwo Marara yari afite ingabo zitwaga intaganzwa naho Rugaju yari afite ingabo zitwaga uruyange ariko afite ingabo nyinshi cyane zikomeye baratega rero Rugaju yumvaga ko ari uzafata uzamwica bwa mbere ndetse bemeranya ko uzatsindwa azatanga ibye akabiha uwatsinze baterayo ndetse intambara irakomera umwe atera uko undi atera ukwe ariko ingabo za Marara ziba intwari cyane ziba arizo zivugana uwo nguwo uwo munyendorwa wari wigize ikigomeke urumva nyine yagombaga kugabana ibya Rugaju ariko siko byagenze kuko Rugaju yari umutoni baraje baricecekera bihera aho ngaho ubwo ariko byose yabaye intwari ariko yaza gutsindwa sinzi uko byari kugenda yenda bishobora kuba Rugaju yari kubitwara ariko siko byagenze Marara niwe wamutanze uwo murari aramwivugana nanone igihugu cyo mu ndorwa cyongera kigaruka noneho ku buryo umeze neza kuko icyo gihe witwaga uwo nyine Marara yakomejeho buri gihugu cyo mu ndorwa kuko ari wowe wari wishe murari arakiyobora ndetse kiyomekwa burundu nanone cyari cyarobozwe burundu kuri Ndabarasa ariko bari barakiretse abatware barongera barasubirana baragisubirana noneho cyomekwa burundu nuko rero ko ibigahindiro yarongeye igihugu gishyira mu buryo kuko yagaruye ubugesera nako kiriya gihugu cya mu ndorwa kikongera kikomekwa burundu ku gihugu cy'u Rwanda kikayoborwa na Marara mwene Munana yongera ubuyenzi nanone bwari burundi bukomekwa burundu ku Rwanda igihugu kiraguka ubu ni ubuyenzi ubu buri mu karere ka Nyaruguru ariko mfite akabazo ubwo buyenzi uri kuvuga nyega mu Rwanda ntabwo akitwa ubuyenzi kuri ubu harahari kuko iyo ugeze muri Nyaruguru urenze ahantu bita Mubuga Indago ugakomeza ukambuka abambuka Akanyaru bagiswi bakambuka Akanyaru iyo bambutse Akanyaru baba bageze ahantu bita mu Buyenzi ariko no mu Burundi hari ahantu hitwa mu Buyenzi ubwo buyenzi bwahise bufatana buba burundu igihugu cy'u Rwanda cyangwa cy'u Rwanda hakurya y'ubuyenzi niho hari mu Burundi ariko icyo gihe ubwo buyenzi bwose bwabayo mu Rwanda n'ubu ngubu ubu buri mu karere ka Nyaruguru uvugize ahantu mu Buyenzi ni hehe barakwereka iyo bambutse Akanyaru akenshi na kenshi iyo abantu bambuka Akanyaru bibwiraga ko bageze mu Burundi ariko icyo gihe ubuyenzi
bwaba u Rwanda kuva kuri Yuhi Gahindiro. Aho rero hari n'ingabo zikomeye cyane abitwaga abahebyi, abahebyi bari ku mupaka bakarwanira hamwe n'Inyaruguru, bakaba mu ngabo za Nyaruguru. Abahebyi hari n'ubu bagomba kuba bagihari, bahitaga yuki kuko barwanishaga inkota n'amacumu n'iki batagomba kurasa ku mubiri bagahura, bari bazi kurwana cyane ku buryo bari bafite n'umutware wabo, bari bafite bari bakomeye cyane muri karakarere. N'ubu ngubu bagomba kuba bagihari, abantu bitwa abahebyi baracyahari. Abahebyi byawe biva kuri iyi jambo bishatse kuvuga iki? Ubundi abahebyi ni nko wavuga Inyaruguru, ni nkuko wavuga ariko bo bari umuryango, babita abahebyi kuko bari. Ubundi iyo umuntu agiye kurwana bavuga ko yihebye, ahebye amagara ye, niho bituruka, niho bijyanisha. Ariko ubundi byahise bifata izo ngabo kuko bari abantu barwana ku mubiri. Ubu hari nk'abantu bita abadasubira inyuma, ibi byose babiterwa ko ari abantu barwana bitanze ku buryo bashobora no guhaba amagara yabo kubera kudasubira inyuma. Hari umugabo w'igitangaza cyanitwaga Matabaro ngo watukomokaga mu Gisaka. Uwo mugabo ngo witwaga Matabaro, Gahindiro yari amuhaye imyambi n'umuheto atugirye inyuma. Umuntu wese w'umunyarwanda uzahunga barundi agasubira inyuma ujye umurasa, ku buryo nta muntu w'umunyarwanda ajya ku rugamba ngo asubire inyuma. Irazi ko nasubira inyuma Matabaro amurasa, ntabwo yasubiraga inyuma rero. Uwo Matabaro ngo yari yarerekanye ko ari igihangaye cyane, ku buryo Nyarwaya Nyamutezi yamujyanye ibwami arambwira ati ni mugororere amuha inka, amuha ibintu byose. Ariko Yuhi Gahindiro arongera amuha n'umutana wuzuye imyambi nako umuheto, ati abantu bose bazajya basubira inyuma ujye uburasa. Urumva rero ntawasubiraga inyuma, niyo mpamvu ingabo z'u Rwanda zasindaga Burundi ku buryo bworoheje kuko ntawasubiraga inyuma, bajyaga imbere. Abahebyi bo ntawakeneye kuburasa, bo bajyaga imbere byanze bikunze, bo bari bakomeye barwanishaga, nta nubwo barwanishaga umuheto, barwanishaga inkota n'amacumu n'iki, kandi bakajya imbere ku gihe ubuyenzi babafashe ku buryo butagoranye kubera ubuhangange bwabo. Twavuga rero ko igihugu Yuhi Gahindiro yadusigiye igihugu cyagutse, kuko twibuke yuko Ubugesera bwari bwarafashwe na se, afite Ubugesera Ndorwa yari yarafashwe na sekuru, ariko itayo ufite imiyoborere myiza ashyiramo imiyoborere myiza, arongera arayigaruza, yongera afata n'Ubuyenzi. Urumve iki gihugu yari afite ni kinini cyane, Yuhi Gahindiro agahugu dufite karimo ni Igisaka nako kari ak'Ikibungo gato atari afite, kuko kari turaza kubona ko kaza gufatwa na Rwogera. Ariko urumva afite igihugu kinini kiruta icyacu, ndetse akagira urabona yari afite na kiriya gihugu cyo muri Congo, twari u Rwanda, Masisi, Rucuru, Bufumbira, kugera kuri igihugu kuri Rwicanzige kiriya gihugu cyari u Rwanda, Rwanda na biriya bihugu byose tubona cyari u Rwanda. Urumva rero ko ku ngoma ya Yuhi Gahindiro yari umwami w'abantu, yari umwami ukomeye cyane, afite igihe dusigiye igihugu kinini cyane tutagifite. Ubu ngubu tutashoboye gukoreza ko abazungu bakidutwaye abakoloni, abakoloni bagitwaye nyuma ingoma ya Musinga nako na mbere ye bari bagitwaye tutabizi, inama yabereye Mberere bahise bigabanyagabanya igihugu batarebye, badutwara igihugu cy'inyuma y'ibirunga, badutwara ibihugu cy'igihugu bakigira gahugu gatoya. U Rwanda rero twasigiwe na Yuhi Gahindiro cyari igihugu kinini ugereranyije n'ibihugu bidukikije, cyari kinini cyane ku biriya bihugu bindi nyuma byakozwe n'abazungu n'abakoloni, biriya bya Congo ntibyabagaho, biriya bya Tanzania nta gihugu cyabagaho, Uganda hari Uganda, umwami w'Uganda hagaho Bunyoro udutoya, ariko u Rwanda rero cyari igihugu kinini bihagije. Icyo gihugu rero nicyo Yuhi Gahindiro yasigiye Mutara Rwogera. We wayoboye guhera mu gihumbi hafi mu gihumbi 1830, ubwo wenda twahera na none mu buto bw'uyu nguyu Mutara Rwogera, nkeka yuko n'ubundi yavutse ise akiriho, birumvikana. Ese we akiri muto ubuzima bwari bumeze bute, cyangwa yari bizwi ko azaba umwami ise akiriho? Burya rero Mutara icyo gihe nyine yari Rwogera, urumva ko
iryo zina ritari ryoroshye byo nyindi zina rye riramuha ubuhangange ariko ntabwo umuntu uzi kwa umenya uza umwami nabiruza umugabe kazi ntabimenya ubimenya ni umwami nabiru bonyine ntabwo abandi bashobora kubimenya wari ubizi kwa zaba umwami numwira umukuru n'icyenda babiru babizi nta nabo si bose buryo haba harimo ababigenewe ari abagenewe kumenya umwami umuryagaza umugabo kazakomokamo nta nubwo babazi uzaba umugabekazi tuzi ko abantu bari bashinzwe irage ry'abagabekazi kumenya abagabekazi uko bazakurikirana ni bari yabiru babakono batwaraga Kigali na Nyamweru bashyizweho kuva kuri Kirima wa mbere Rugwe bari bariho batwara hariya Nyamweru na nibo babikaga iryo rage niba rigashyizweho na Mutara cyangwa na Kirima urabo ni ukuvuga ko uyu Mutara irage abagabekazi bagenderagaho ryari ryarasizwe na Kirima Kirima na Mutara nibo bagenda basiga irage rizakurikizwa kugira ngo abagabekazi umuryango bazakomokamo bakomokamo kugira ngo bashobore gusiga kuba abagabekazi no kubyara abantu tuzi rero yuko Yuhi Gahindiro yatanze ari umukambwe no kuvuga umuntu ufite imyaka 35 na 75 hagataho tuwaya twumvise abanyarwanda uko bemeze hariho umukambwe hariho ijigija hariho igikwerere igikwerere n'umuntu w'umugabo urengeje imyaka 40 ariko umuntu umaze kuba ijigija aba afite imyaka 50 naho rero ugeje umaze kuba umukambwe abageze mu myaka 70 tuvuge ubwo rero twavuga yuko uyu Yuhi Gahindiro yatanze afite nk'imyaka 70 kuko yari umukambwe kandi yimye ari umwana w'uruhinja ubwo rero imyaka ubuzima bwe bwose twavuga ko yari umwami kuko yamenye ubwenge asanga ari umwami arinda apfa ari umwami arinda atanga none atangana kuko umwami ngo ntapfa aratanga kuko afite byose igihe abandi rwogera rero yimye akiri umwana muto ugihagatiye no kuvuga umwana ufite imyaka 12 12 ni ukuvuga ko abatara kera ubu aba yambaye ko dufite imyenda ariko kera umwana w'umuhungu yambaraga akantu yagatiye gusa ahubwo akagenda yirukira ntabwo kugeza ku myaka 12-15 abatara umwana ari muto cyane yima ari umwana muto ufite imyaka 12 tuzabona ko yatanze aza gutanga atashaje cyane ni ukubera ko yarwaye igitundu ari ijigija iyo tuvuze ijigija ni ukuvuga imyaka hagati ya 45 na 55 aba ari ijigija umuntu w'imyaka 50 naho umuntu w'imyaka 65 kugeza kuri 75 aba ari umukambwe rero kubera ko yimye ari umwana ugiye hagati umwana ukiri muto ariko ari umwana uciye ubwenge atari ubwenge bwinshi ariko ashobora kumenya ko ari umwami kuba aramwimitse arabimenya afite imyaka nka 12 yibiye yimira hariya muri Butare ahene bita Muyira kuko imihango icyo bita gusenda hari imihango bita gusenda imisaka gusenda imisaka umwami yimukiraga mu ngoroshya iminsi ine gusa akagenda akajya mu ngoro ye yarongera akongera nyuma y'iminsi ine akimuka kugira ngo babyita gusenda imisaka ni uburyo bwabo bwo guterekera kugira ngo yende bashobore kwirukana urwo rupfu ko babitekerezaga mu muhango wabo imihango yabo imyemerere yabo akabyita gusenda imisaka umwami rero akeye nyuma y'iminsi ine akimukira mu ngoroshya nyuma y'imikwa rye yamaze kwimikwa ubwo rero yahise yimukira
nukuvuga amaze kwimekwa yimekeraga mu ngoro nshya nyuma y'imisine ndetse akonje ntabwo yagombaga yimuka akagira ngishuro kanyeshe iko gero ya yagiye mu kingo mu kingo ni hariya ikigoma mu karere ka Karuhango ni munduga ubu niko twa munduga mu karere ka Ruhango abariho aba tuza kubona yuko ahanga hariho haza no kubera ikibazo kuko wa mwami bita Ntare wa kane Rugamba araza gushaka kumutera kugira ngo amumirire nabi icyo gihe amaze kwima bagombaga guhora birumvikana kuko iyo umwami yimye bagerageza bavuga ati iyo higahindiro yishwe nande ariko ubundi nta aba yashaje ariko bagomba gushaka ukuntu bamuhorera bakamuhora ariko akenshi na kenshi bari gushaka nk'ibintu byo kushaka matungo yo nk'umuntu wari ukomeye ku ngoma nk'umutoni rugaju yari akomeye cyane ubwo rero yagombaga mu by'ukuri guho kuvaho nicyo gihe bashatse batekereje ukuntu bakuraho rugaju noneho bamubeshyira ko ariwe wishe umwami ariko ukuntu babishyizeho icyo gihe rugaju yari umuntu ukomeye cyane afite inka mu gihugu cyose kubera ko yari umutoni kuri Yuhi Gahindiro kandi umugabekazi ugiyeho nawe agomba kugira ibyo agabira basaza be bagiye ku ngoma kuko twabonye yuko ntabwo umugabekazi aba bizi ko azaba umugabekazi n'umwami ntabizi ko azaba umwami abimenya ari uko babivuze mu gihe cyo kwimika bimika rero bimitse nyina wa Mutara Rwogera witwaga Nyiramongi bahise bamwita Nyiramavugo ntabwo bavuga Nyiramutara yari umwami witwa Mutara bavuga Nyiramavugo wa kabiri Nyiramongi yima rero ko yima nk'umugabekazi na Mutara yima nawe nk'umwami icyo gihe nta butunzi yari afite birumvikana kwibasaza bikwera kimwe n'umugore w'umwami nk'abandi bose icyo gihe rero ariko bafite icyo babikuriraho kuko Yuhi Gahindiro yari yarigeze gutanga ngo umuntu wakomokaga ku mukobwa bari baravuze yuko atagomba kuzagira umukomokaho uzicwa n'umwami icyo gihe rero sinzi uko byagenze noneho rugaju aza kutumvikana n'uwo muntu yugahindiraza kumutanga amutanga kubera ko atumvikanye na rugaju bavuga rero kuko ngubwo ariko cyamwishe kuko hari umuntu yatanze kandi utagombaga gutangwa utashobora kwicwa n'umwami ariko siko cyamwishe yarashaje igihe cyari kigeze yarakuze cyane bashaka rero ukuntu bamuhorera bahora kuko iteka umwami bagomba kureba bashyiraho icyaha kuko ari wamwishe cyangwa yatumye urupfu rwe ruba noneho biza gutuma rero bica rugaju ibyo biranyagwa byose bihabwa basaza ba Nyiramongi hari musaza hariho Rwakagara hari n'abandi benshi niwe Rwakagara yazunguye urebye ibyinshi niwe wabizunguye niwe wazunguye ibya ko yatwaye Uruyange umva iyo wazutwaye ingabo z'umuntu bamuzunguye atwara ibintu byinshi bitari bike bipfa yakomaga kuri rugaju ariko bavuga yuko uyu mwami Mutara Rwogera ngo ari umwami w'amahoro ariko nyina we yishe abantu benshi cyane nta bushishoza ibyatumaga bahora barenganya abantu benshi kubera ubuhubutsi ariko Rwogera we aza no kurwara n'igitunu bituma bimute intege nke ndetse ibyo ariko byose kuri iyi ngoma ya Rwogera
hari ikintu cyakozwe gikomeye kuko niho igisaka cyometswe burundu ku Rwanda ndetse igihunya ni ukuvuga tuzi ko igisaka cyaremwe kirimwe bice bibiri hari witwaga mirenge hari aho bitaga mikongo n'igihunga cyo hagati burya iburengerazuba bahita mirenge naho mu burasirazuba habitaga igisaka cy'imigongo naho hagati bakahita mu gihunya gihunya rero cyo cyahawe ko gihe witoganya mwesa mwene rwogera naho mirenge cyokora mirenge yakomeje itwarwa n'uwari uyifite ku buryo kiriya gisaka turaza kubona ukuntu cyafashwe intambara zabaye cyayoborwaga n'uwo nyamwesa ariko habaye intambara itari nkeya kuko turaza kubona ukuntu byagenze tureba ubwaguke bw'icyo gihugu ukuntu byakozwe habaye intambara Rwanda rw'ibirunga gahore gira ari umwami wa mahoro ubundi yari umwami witonza witonda ariko yari afite muri umunawe bakukina gatara nkorongo urebye niwe wari umutoni w'umugabe kazi ndetse niwe urebye wasaga naho atwara igihugu cyane kuko ari we wari ukomeye undi yageze hararwara hanyuma nicyo cyatumye uriya nkoronka akomera cyane uyu Mutara Rwogera twabonye ko yemye afite imyaka hagati y'irindwi na cumi n'ibiri buregeye twavuga cumi n'ibiri mu by'ukuri ntabwo yahise aba atangira gutegeka ako kanya nyina yayoboye nyiramavugo yayoboye kugeza afite imyaka ingahe umwe nakubwiye nyiramavugo yayoboye igihugu igihe cyose urebye kuko umwami niwe uyobora niwe ubyiha ntabwo agihabwa na ntabwo bababwira ngo harageze gutegeka twabonye ko mu bintu by'abiru iteka umwami niwe wiha ubuyobozi niwe wiha ubushobozi iyo atabishoboye aguma ategekwa na nyina uyu rero kubera ko yagize n'ikibazo cyo kurwara igituntu byatumye nyiramavugo nyiramongi agumana ubutegetsi kugeza igihe atanze yego bose barategekaga umwe ukwe ariko nta na rimwe yakoze nyiratunga we yageze hariheza igihugu akegurira umuhungu we ndetse n'abatoni ba nyiratunga ku gihe cya Yuhi Gahindiro abatoni be basimburwa n'abatoni ba nyiratunga ari we Rugaju yahise aba umutoni ukomeye ariko urebye nyiramavugo we nyiramongi yakomeje atwara igihugu kugeza igihe undapfiriye ahubwo ndetse akajyaho ububasha bukomeye umuhungu we witwaga Nkoronko ku buryo habayeho ubushyamirane hagati y'abana babiri Mutara Rwogera na Nkoronko ntamukunde kuko yabonaga amutwara ubutegetsi urebye yatwaraga akorana n'abiru Mutara Rwogera naho nyiramavugo nawe agatwara akorana n'umuhungu we Nkoronko bivuga ko igihugu cyaresaga naho gifite abami babiri ku buryo nyiramavugo hari abo yatangaga ni ukuvuga nyiramongi agatanga abantu kwe n'undi nawe agatanga ukwe byagezeho aho bamubwira bati hari uwigeze kujya wari watanzwe na nyiramongi n'umugabekazi ageze mu nzira ahura n'umwami ati nyagasani nagusabaga yuko wagabana abantu ugatwara abawe mu gihugu umugabekazi nawe agatwara abe aba akabica abawe ukabakiza kuko bari bazi ko nyiramongi we aba ari ukubica ariko bazi ko Rwogera ari umwami w'amahoro we atashobora aticaga ntabwo yakunda kubwira tumva rero uwo ngomba gukiza niwe mpera ahita amusubirana nyuma ntiyaba agipfuye ariko ntitubizi neza yenda ashobora kuba nyuma
yaramongera aciye inyuma kongera akamunyuruza tukora uwo munsi yaramukirije uyu mwami rero mu bikorwa bya yakoze bikomeye igikorwa yakomeze nicyo kwagura igihugu kuko niwe yometse igisaka ku Rwanda tuziko mu gihe cya Gihana amaze gutabarira u Rwanda mu Burundi niho kimenye yafashe icyemezo cyo guhangana n'u Rwanda kuko twibuke ko Kigeli wa kabiri Nyamuheshera ari we wari warashubije ku ngoma umwami w'igisaka cyari cyaratwawe n'abanyendorwa uwo mwami yari Kimenyi wa gatatu rwahashya ubwo rero kuva kuri icyo gihe ntabwo Kimenyi wa gatatu Kimenyi wa gatatu we ntiyashoboye yashubijwe ubuganza ariko ntabwo yigeze asubizwa kiriya gihugu cya Kigali ibyo ariko byose Kimenyi wa kane Kitura we yari agifite iyo nzigo yerekana imbaraga nke bagize intege nke bari bafite imbere y'abami b'u Rwanda yumva ashaka kwisubiza ishema yerekana ko nawe ashobora kugira icyo akora ariko ntabwo byamuhiriye kuko iki gisaka amaherezo cyaragiye cyagiye rero ntabwo cyagiye kuri uyu mwami urebye cyagiye amaze kuvaho ariko niwe wasize igihugu gifite intege nke cyane icyo gihe rero tubuka ko igihe Ndabarasa yari hari yogoza indorwa ndetse agafata n'igihugu cy'amajyaruguru kira kugutseko Sharangabo yari yayarwanije cyane afata ubuganza kuko imitwe ya Sharangabo niya Ndabarasa yosaga igitutu abanyagisaka igihe cya igihe yoboka kirenga mwene Kimenyi afatwa biri turabyibuka iko gihe kirenga nyine yoherejwe ibwami kuri Kirima kabiri Rujugira ndete aricwa by'agashinyaguro bibabaza cyane uriya mwami wa Kimenyi igeturu nibwo Gasabo yose yagarukaga mu Rwanda ari kuri icyo gihe Ruzamba mwene Sharangabo akomeza urugamba mu Gisaka ikibungo ndetse aciraro imunyaga yo hari aba aho Ruganzu Bwimba yaguye kera aho yabereye umutabazi iko gihe rero niho bafashe Burundu igisaka ariko Kimenyi yari yaramaze gutanga mutara wa gatatu rwogera aza gufata Burundu icyo gihugu abifashijwemo na nabiru abifashijwemo habaye intambara ikomeye cyane kuko icyo gihe twarabibonye ubushize icyo gihe habaye intambara hagati y'umwami w'u Rwanda n'abami n'abatware batwara icyo gihugu kuko Kimenyi wa kane igihe turamaze gutanga ntawe yasigiye igihugu urebye cyasigaranywe n'abana be bagicamo ibice bamwe batwara igihunya abandi batwara imigongo abandi batwara kiriya gihugu cya kiburengerazuba cy'imirenge muri icyo gihe hari n'umugabo waturutse mu Burundi aza yiyita umwami w'igisaka ndetse agitwara igihe kitari gito yitwita Zigama kuko hariho Zigama wigeze kuba samuragwa w'igisaka uwo Zigama rero yaje gupfa yaje gusaza noneho abana ba Kimenyi wa kane basubirana igihugu aribo witwaga babafashe igihugu cy'imigongo cyo mu migongo undafata igihugu cy'iburasirazuba yo tukamushongora afata igihugu cyitwa cy'imigongo undafata igihunya undafata imirenge cyane cyane wo bitaga Rushenyi niwe wabanje no gutanga igihugu cye kuko ari we yumvikanye n'umwami y'u Rwanda bwa mbere icyo gihe rero Zigama amaze gupfa abana b'umwami basubiranye igihugu cye ariko bakomeza guhangana hagati yabo bituma n'u Rwanda ruza gufata ku gihugu Burundu igihugu cyafashwe rero na Muyungu y'umutara wa kabiri Rwogera
ama akiyomeka burundu ku gihugu cy'u Rwanda. Twavuga rero yuko Mutara wa kabiri Rwogera nawe yaguye igihugu uretse ko n'ubundi igisaka iyo tuvuga ngo igisaka ngo cyabaye cyomeswe ku Rwanda, tujye tumenya ko ari uburyo bundi bwa kabiri bwo kugarura igihugu ku Rwanda, kuko kera ku ngoma ya Gihanga ku bami b'umushumi biriya bihugu byose byari ibihugu by'u Rwanda. Kimwe mu bintu umwami Mutara yarashinzwe harimo no gutabariza Cyirima. Ese uyu Mutara wa kabiri Rwogera yarabikoze? Kugira ngo ubundi Mutara wa kabiri Rwogera niwe wagomba gutabariza koko Cyirima, Cyirima wa kabiri Rujugira ntabwo yashoboye kubikora ku mpamvu zikurikira. Icya mbere, kugira ngo hariye icyo bitwa twabwiye cyitwaga inzira y'ishora. Inzira y'ishora kugira ngo ikorwe, iyo umwami nyine atabarizwe, hagombaga kuba ubwa mbere umugabe kandi atakiriho, hagombaga kuba umwami ugomba kuzimikwa ariho agaragara azwi, azwi n'abiru. Icya mbere, uyu mwami we Rwabugiri yari ariho, abitaga Sedisoni, afite nk'imyaka cumi n'ibiri yari ariho. Ubwo iyo mpamvu ya mbere irashoboka, irabonetse, ishobora kuba yakorwa. Icya kabiri, hagombaga kubaho umugabekazi atakiriho, kuko urumva kugira ngo umuhango ube byagombaga kuba byose byaratunganye. Ariko uriya nyiramavugo yari akiriho, nyina wa Mutara Rwogera. Kandi Mutara Rwogera yari amaze kuzahazwa n'igituntu, yumva ko yo yashoboraga gutanga. Yari ijigija afite nk'imyaka 50, tuvuge yamaze kugira imyaka 52 53, yari amaze kuzahazwa n'indwara y'igituntu. Noneho rero abwira abira ati, rero murabona yuko ngiye gutanga kandi ntaratabariza umwami Cyirima, mugomba kubwira nyiramavugo akanywa amata. Kunywa amata ni ukuvuga ko bagombaga kumwica. Noneho baza kubwira abiru, rero abiru baza gufata umuntu w'intumwa ukomeye w'umutware, bamuha agacuma ngo kaba karimo yendi rwaga rwiza cyangwa uzi ikiba kirimo, akagenda akakamushyira. Ubundi kera babafataga n'amata bakamusuka agapfa, ariko icyo gihe ngo bafashe agacuma bagashyiramo inzoga, ariko ngo wenda y'ubuki, ariko bagashyiramo n'ikimwica baramushyira. Ibyo bamushyire ntitubizi, ubwo nibo babiza biru bitwaza n'amabanga y'abiru, ibanga ry'ubutegetsi iteka ntibarizi, ntabwo rimengwa n'abenerwa. Bagereje umugabekazi yagomba kuba abizi ko hageze abiru bamuhaye agomba kwitegura, ntabwo bamubeshyaga. Batubuharageze yuko utanga kubera yuko umwana wawe atazatanga mbere yawe, bakamuhereje abahundi bakazanye ati, banza umweho. Umutware akagotomera nyine yikubita arabanzira agatereka, mbanze njye gusezera ati, kuko ndabizi aragenda arasezera araza nyine arankora ku mugabekazi yataye itegeko ngo baratanze. Ariko we ntiyagwa, aranga. Barongera ubwa kabiri nanone aranga. Bivuze rero ko Rwogera atumva rero kuriya mugabekazi yanze gutanga, ni ukuvuga ko ingoma yabo inaniranye, ibananiye, aratanga. We aragenda aza gutanga, atanga atabikoze. Ariko nyine
abasaza be n'abandi b'umuryango bakomokaga muri uwo muryango w'abega baragenda bati wowe ugomba kubaho uratubuza mata nabo nyine babo bamwitegeko ryo ku ryo gupfa yenda bwo bafite uko babigenje nyine we baramuhaye arataka ariko gerego byose urumva ko Rwogera atanze atarangije umuhango we wo gutabariza Cyirima mukurambere we kandi ariwe ugomba kubikora bivuze rero yuko habayeho ikintu cyo kuvuga umwami ati abo bantu bashashoboye kugira ku nshinga batashoboye inshingano zabo ba ntibazongere kuba gutanga abagabekazi ariko nubundi umugabekazi wakurikiragaho yari umukonokazi tuzakuzayibona kuri rikere Rwabugiri n'umukonokazi niwe wabaye umugabekazi ariko nabandi nabo kubera ko bashoboye uwo nyiramavugo nyiramongi yari yanze kunywa amata ya nyuma nk'uko bisanzwe ariko yari yanyoye babyita kunywa amata ya nyuma yari baramuhaye arayanywa basaza be rwakagara n'abandi yaramuhaye arayanywa noneho nawe aratanga ko atashoboraga kubaho ngo abandeho n'undi mugabekazi wa kabiri wari ugiye kubaho mu rurunkwere ubwo umwami uzakurikira yagombaga kwitwa Cyirima buriya Mutara gatatu Rudahigwa ntabwo yari kwitwa Mutara gatatu yagombaga kwitwa Cyirima ariko kubera ko Mutara wa kabiri atashoboye gutabariza Cyirima hagomba kubaho Mutara wa gatatu uzatabariza Cyirima izo nshingano rero ziva kuri Mutara Rwogera baziha Mutara wa gatatu Rudahigwa Rudahigwa rero niwe wagombaga gutabariza Cyirima ariko nawe ntiyabikoze kuko hari umukristo byari byarahindutse ntabwo yashoboye kubikora ariko ngo muri iki gihe uyu Mutara Rwogera yararwaye ngo u Rwanda rwaje gutakaza ijwi kirakirwa kijwe ntabwo cyongeye kubaye ku Rwanda mu by'ukuri ijwi iteka ryabaga barigomekaga iyo umuntu yabaga ari hari yari ari umutware w'ijwi ntayohereza amakoro kwigomeka ni ukuva kutorezaga amakoro ibwami niyo wabaga uri umutwara ahantu uherezaga amakoro bavuga ko yigometse cyari igihugu cy'u Rwanda ariko kubera ko batoherezaga amakoro cyari kigometse niyo mpamvu Mutara amaze gutanga umugabekazi yahise aterayo umugabekazi ni ukuvuga mu rurunkwere yafashe icyemezo cyo guterayo ku ngoma ya Rwabugiri ariko ngoma ya Rwabugiri yari umwana ariko igihe byakozwe n'umugabekazi niho bateye none tuzayibona ku ngoma ikurikira yari yarigometse kubera nyine nanone atari yazanye amakoro nk'uko bisanzwe uko byamaraga kera niko byari bisanzwe iteka tuzanaga amakoro ibwami abaga bigometse ariko rero si ukuvuga gusa ko ari ku ijwi n'abandi bose yigeze kuba no kuri Uhimbaza impaka nana kumukurikiye hari umutwara wigeze kujya muri Nyaruguru n'abandi yohereza amakoro nanone bavuga ko yigometse bajya kumuha umugayo ko agomba gutanga amakoro bakumwibutsa iyo abaga ari umwana w'umwami hagira agira akibagirwa ntatanga amakoro yarabikoze ku ijwi rero ariko nyuma ryongerewe reba igihugu kigaruka reba igihugu cy'u Rwanda bahoraga bemera ubundi bakisubiraho n'ubuhunde bwajyaga bwigomeka ntibereza amakoro umwami akongera agateraayo byahoraga muri icyo gihe urebye imipaka y'u Rwanda nta na rimwe yabaga ari iyi ngo ye Burundu ari iyingi ihora ari iyingi ubu niho imipaka igaragara ko ari ingoma yo kwandika ariko kera igihe abantu babaga imipaka yabaga izunguruka utamenya aho igarukira abaturage ni bamenyaga bati yewe ni umunyarwanda cyangwa ni umuburundi cyangwa ni uwe ariko hari igihe bitamenyekanaga umupaka uko umuntu akagurira mu bwatsi bw'undi n'ubu ngubu n'abaturage uzarebe kandi bazi imipaka yabo y'imirima amasambu usanga bahora barengera kandi ari isambu mbwira igihugu rero ubu ngubu nuko hajeho ubuhanga bwo kubikora ku makarita ariko kera imipaka yahoraga inyerera idahora ari yayindi
amateka asobanurwa neza n'igitabo nanditse kitwa Umurage w'amateka y'u Rwanda gakondo. Kuko icyo gitabo gisobanura neza uko u Rwanda rwatangiye. Uko amoko gakondo yubase igihugu. Uko abami bari bariho buri bwoko bufite igihugu. Igitabo kitwa Umurage w'amateka y'u Rwanda gakondo kiri muri Library Caritas ariko gisohotse vuba. Nashize nk'icyumweru kimwe. Kigeze muri Library Caritas. Ugiye ukakibaza wagisangayo niho cyagusobanura neza ukuntu u Rwanda rwatangiye atari bya bindi tuvuga ngo u Rwanda rwatangiye mu kinyejana cya 14 ukagira ngo mbere u Rwanda ntirwari ruriho. Tujye tumenye ko u Rwanda yego ni igihugu cyari kiriho ariko kugira ngo kibe u Rwanda ntabwo cyatangiye kuba u Rwanda kuri aba bami ibitekerezo na mbere yaho cyari igihugu kigizwe n'amoko gakondo kamakondo yarishyize hamwe akora igihugu ku ngoma y'abarenge. Iyo ngoma rero yerekanwa neza ukuntu yabayeho ikikoze igihugu muri iki gitabo cy'umurage w'amateka y'u Rwanda gakondo gisohotse vuba. Cyerekana hari cyasohotse mbere ariko cyasohotse ubu ngubu cyerekana neza uko byari bimeze harimo n'amashusho n'igihugu n'aho bari bari n'intara bari batuyemo n'intara zabo n'abami babo n'amoko buri muntu akamenya ubwoko bwe nuko gigasobanura neza abahutu abatutsi abatwa abatwa baturuka abatutsi baturuka abahutu baturuka amoko yabo yarabigize. Icyo gitabo kirabisobanura neza kiri muri Library Caritas hajya Library mu Kinyarwanda bagitabo isomero rya Caritas riri muri Kigali. Iyo Library bikaba birimo byose icyo gitabo wakibona. Ndakeka wenda tuzafata n'undi mwanya wo kugenda turiya bimwe mu bintu bitandukanye bivugwa muri icyo gitabo usibye n'aya mateka y'abami gusa n'ibindi tuzabigarukaho. Ndakeka ari ibyo ngibyo rero twaba dufite ku mateka y'utararwotera yaje gutanga rero yishwe n'iyo ndwara y'igituntu. Icyo gihe igituntu nticyagiraga umuti kandi rero namenyaga naho cyabavuga ngo ni amarozeri ku bundi tuzi yuko amata nayo ubwayo adatetera igituntu cyane batekaga amata. Iyo ndwara yavaga kenshi mu mata. Ntabwo wemenyaga bakundaga amata kandi batekaga ufite magara make nta kirwanya kikamwica. Twese aha muri Afurika no mu Rwanda tugendana mikorobe y'igituntu ibihari ariko umubiri wawe ukayirwanya. Iyo rero mikorobe bibaye byinshi ubinywereye icyarimwe mu mata icyo gihe birakuganza bikaba byakunje. Niyo mpamvu guteka amata ari ngombwa utatetse ushobora kwicwa na mikorobe y'igituntu cyangwa mu muyaga cyangwa guhumeka ibyukirwa yakaguhumekeraho ariko akenshi na kenshi cyari icyo gihe byaterwaga n'amata yabagwaga adatetse. Umwami rero utarakabiri Rwogera yatanze azize igituntu kandi birazwi byaranditswe byaramenyekanye atanga akiri muto ari ijigija afite nk'imyaka 55. Mutara Rwogera rero yaje gusimburwa na Kigeli Rwabugiri. Kigeli wa kane Rwabugiri we yayoboye hagati y'1853 n'1895. Uyu nguyu amateka ye tuzayareba mu kiganiro gitaha. We imyaka yarizwi neza kuko yabaye mu gihe cy'inyandiko. Yego ntabwo bandika icyo gihe ariko byibura igihe cye kirazwi. Nkeka ko wenda yaje no guhura n'abazungu. Ubu yabonanye n'abazungu yaganiriye nabo ikajyayo. Yaganiriye n'umwami n'umuzungu bwa mbere baraganira barahura azanywe n'ashangaho umwana we. Ibyo tayibona mu mateka. Ni umwami rero ngo warize no kurwana cyane. Cyane yari umwami w'intambara we yari n'umushingano ze nk'umwami Kigeli birumvikana. Yari umushingano ze tuzayibona amateka maremare. Umwami w'igihangange. Umwami warwanye wabaye nka Ruganzu wabaye nka Nyamuheshera. Amateka ye rero tuzayareba mu kiganiro cyacu gitaha. Nagushimira cyane nanone muze ya Borinea. Murakoze cyane. Red Blue JD.